Data namwa namara mutagatifu amina. Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 31 kwezi kwa gatanu 2024. Ni umunsi mukuru ukomeye muri Kiliziya, umunsi wa Bikira Mariya ajya gusura Elizabeti. Umunsi dusoma amasomo yihariye ajyanye n'umubyeyi wacu Bikira Mariya. Uyu munsi ababishoboye barajya kwizihiza Bikira Mariya ikibeho, batuzirikane kandi natwe twisunguye umubyeyi akomeze adusure. Yasuye Elizabeti, ariko nawe yagusura, nawe yagusabira, nawe yaguherekeza, nawe yagufasha mu bibazo ufite, kuko ni umubyeyi wa bose. Hari amasomo abiri ku isomo rya mbere, ariko iryo nahisemo ni iryo mu gitabo cy'umuhanuzi Sofoniya, umutwe wa gatatu, umurongo wa 14 kugeza ku wa 18a. Rangurura ijwi wishime, mwari w'i Siyoni, Isiraheli hanika uririmbe. Ishime uhimbarwe, mwari wa Yeruzalemu, Uhoraho yakuvanyeho imanza zari zigushikamiye, yirukanye abanzi bawe. Umwami wa Isiraheli Uhoraho ubwe akurimo rwagati, muzongera gutinya icyago. Uwo munsi bazabwira Yeruzalemu bati, witinya Siyoni, ibiganza byawe nibireke gucika intege. Uhoraho Imana yawe akurimo rwagati, niwe ntwari ikiza. Azishima cyane ku mpamvu yawe, mu rukundo rwe azakuvugurura, azabyina kandi azarangurura ijwi kubera wowe, mbese nko mu byishimo byo mu minsi mikuru. Iyo ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, kubana n'Imana bitanga amahoro. Ntabwo ushobora kubisobanura ukuntu ushobora kugera mu bibazo bikomeye, mu bigeragezo, ariko aya magambo y'umuhanuzi Sofoniya agakomeza akaba ubuzima bwawe. Ishime, mwari w'i Siyoni, ririmba. Imana iri mu ruhande rwacu, iduha imbaraga maze tugatangarira ububasha bwayo, kandi ni ukuri ihora iduherekeza. Buriya ikintu gituma tugira imbaraga mu buzima bwacu ni uko Imana igendana natwe. Kugendana no gukunda biguha imbaraga. Noneho nkanswe Imana nyir'ubutagatifu, Imana ituvanaho isoni n'ikimwaro, ikatuvanaho imanza zidushikamiye, ikatuvanaho icyaha, ikatuvanaho icyago, maze ikaduhumuriza umunota ku munota. Aho tugenda ukumvira kongora amagambo y'ubuzima. Niyo mpamvu abakristu banyabo bahorana akanyamuneza, bahora bishimye. Si uko batagira ibibazo, ni uko bafite Imana. Muvandimwe, nawe uyu munsi tinya Imana, tinya Uhoraho, kurikiza ugushaka kwayo. Hari aho izakutambutsa, hari ibyo izakunyuzamo, ndetse n'imitego ya Shitani izayigusimbukisha, kuko Uhoraho n'ibyishimo byacu. Ntabwo ibyishimo byawe ari amafaranga, reka da, kuko amafaranga hari abantu bayafite menshi ariko barira. Hari umuntu wigeze kuza gukora audite ku ishuri aho nkora, moditeri turaganira, arambwira ati, arya manse koko ababikira ntabwo bahembwa? Nereka da, turahembwa, duhembwa ariko amafaranga tukayashyira muri kominote, ariko tubisangiye n'abafurere n'abapadiri abarorijiye. None se bishoboka bite ko umuntu yagenda mu nzira adafite ifaranga mu mufuka? Ariko ati, none se kuki mwishimye? Nyuma rero tumaze gutandukana, nyuma yaho yarambwiye ati, njyewe ikintu nemerera biyegurira Imana si uko bakora n'ibikorwa bidahari, kuba badatunga ifaranga kandi ukabona bishimye bakanasekara. Urumva rero, ntabwo ubukire, ntabwo umutima unezerewe ari amafaranga, ntabwo umutima unezerewe ari ukurara mu nzu nziza.
hari abantu benshi bamamagara bari mu nzu nziza pe inzu wakwifuza kubamo ariko barira abantu bagende mu modoka basize abagore babo cyangwa basize abagabo babo umunsi umwe umugore umwe yaratwaye imodoka mu muhanda noneho abona umugabo n'umugore bikoreye agatebo ariko ukuntu abo bantu bari bayiganira baseka bishimye umugore rero yari agiye kugonga polisi aramukanye namubwira ati hagarara ugiye kuguca amafaranga wowe uragenda mu muhanda ntacyo ubona ntacyo ureba bite byawe abona umugore araturitse ararize aramubwira ati polisi mbabarira dore bariya abantu ubariya nibo bari bandangaje nese bakurangaje kubera iki reba bo barakundana ni umugabo n'umugore barakundana njyewe ndi mu modoka agahinda karanyishe umugabo wanjye ntiduherukana nta gitaha hari abantu benshi rero bafite ibyo byose ariko barira ariko umutima utuyemo Imana uhorana amahoro ab'Imana ikunda bahorana amahoro ariko n'abayikunda bahorana amahoro gaho rero shakashaka uhoraho kuko akurimo rwagati niwe ntwari ikiza azishima ku mpamvu yawe azakuvugura mu rukundo rwe azabyina kandi arangurura ijwi kubera wowe mbese nk'ubyishimo byo mu minsi mikuru Imana yaratwishimiye nta kiza nko kubana n'Imana tuzi ko idukunda kandi twishimiye turazirikana kandi Zaburi ya 12 turazirikana indirimbo yo mu gitabo cya Izayi umutwe wa 12 utuye iwawe rwagati ni igihanga utuye iwawe rwagati ni igihangange niwe mana yawe n'umukiza wawe nyagasani warakoze kubana natwe ukagendana natwe ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Luka umutwe wa mbere umurongo wa 39 kugeza kuri 56. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda agera kwa Zakariya aramutse Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya umwana atwite yisimbiza mu nda maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha umwana utwite arasingizwa bikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere dore mbaye nyumva indamutso yawe umwana yisimbizanye ibyishimo mu nda yanjye urahirwa wowe wemeye kuko ko ibyo watumweho na nyagasani bizaba nuko Mariya waravuga ati umutima wanjye urasingiza nyagasani kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye kuko yibutse umuja utavugwaga rwose kuva amasekuruza yose azanyita umuhire ushobora byose yankoreye ibitangaza izina rye ni ritagatifu impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya bo mu bihe byose yagaragaje ububasha bw'amaboko ye atatanya abantu birata yahananuye abakomeye abakura ku ntebe zabo maze akuza b'intamenyekana abashonje yabagurije ibintu abakunga abasezerera amana masa yagobotse Isiraheli umugaragu we bityo yibuka impuhwe ze nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu abigirira Aburahamu n'urubyaro rw'iteka Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi 3 abona gutaha iyo ni ivanjiri ntagatifu bavandimwe iyi vanjiri ni ivanjiri y'ibyishimo Mariya wahagurutse agiye gutanga ibyishimo ariko burya nawe utanga icyo adafite nuko yari yishimye yari ifitemo ubuzima azenguruka imisozi birumvikana ko yemeye kwitanga karuhajyo gihe nana depression azabagaho n'uyu munsi ageze ro kwa Elizabeti ngo aramuramutse Elizabeti acyumviye ndamutse gusa umwana atwite yuzura Roho Mutagatifu yuzura ibyishimo uyu munsi wa none hari abana bari mu nda barira kuko aba batwite cyangwa bateye inda abo ngabo
babwira bati kuramo iyo nda sinyishaka, kuramo iyo nda siniteguye, kuramo iyo nda dukomeze twiryohereza ubuzima. Urumwicanyi Mariya we yateye ibyishimo umwana uri mu nda ya Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Isi yo munsi itoteza abana mu cyayenge, umwana akicwa, umwana agakurwamo, ubuzima bugakomeza, ukambara neza, ukazunguza amabuno, ukagenda mu muhanda, abantu bakabona uri umuntu kandi uri inyamaswa warishe. Basore namwe inkumi, bana b'u Rwanda, nimumenye ko gutwita umwana ukamugirira nabi ni ukuri ubuhemutse kenshi cyane. Ariko hari n'abatinyuka kumubyara bakamujugunya, hari n'abamubyara bakamwihakana, hari n'abamubyara bakibagirwa ko bamubyaye. Nagiye mpora n'abana benshi bambwira bati uriya muntu ni data, ni mama, ariko meze nk'aho ntamafiti. Mariya rero we yateye ibyishimo Elizabeti, birumvikana na Zakariya, maze Elizabeti arahanura ati mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye ngenderere. Arerekwa, arahanura ureke bya bindi by'uyu munsi umuntu abyuka ati mpanuye ko tuzibanira, mpanuye kumpa amafaranga, mpanuye ko ningusengera uri bumpe amafaranga y'isengesho. Imana yishyuzwa ntibaho, isengesho ryishyuzwa ntiribaho. Dore Mariya yamaranye na Elizabeti amezi atatu ariko ntabwo yamuhaye fagitire. Ariko twebwe ubu ngubu igikorwa dukoze cyose turacyishyuza. Bavandimwe, niyo tutacyishyuje duhora tugicyurira abantu, nabwo ukoreye ibi ukabishyira no kuri status uti nakoze ibi, isi yose ikamenya ibyo waraye ukoze. Mariya we asingiza Imana. Ariko Elizabeti yamubwiye ijambo rikomeye, turahirwa kuko wemeye ibyo watumyeho na Nyagasani bizaba. Aba bagore bombi bahimbaza Imana ikora ibyiza, Imana yahaye ukwemera gukomeye Mariya, maze Mariya nawe agasingiza Imana aho kwirata no kwitera hejuru nk'uko twebwe kenshi tubigikora. Amasekuruza yose azanyita umuhire kuko ushobora byose yankoreye ibitangaza. Uyu munsi rero natwe hamwe na Mariya dusingize Imana, twe kwiratana ibyo yaduhaye ku buntu bwayo, kandi dushyire urukundo abavandimwe aho tugeze, abo tugezeho bishime kuko tubashyiriye Imana. Ariko usanga kenshi tujyana amatiku, tujyana amagambo, tujyana impuha, tujyana amacakubiri, tujyana amahane. Umuntu yagera mu rugo rwe induru zikaba ziravuze, umuntu yagera mu baturanyi induru zikaba ziravuze, umuntu yagera ku kazi abantu bati noneho ubwo araje turapfuye, ugasanga uri ikibazo. Mariya we yari umugisha, mu rugo rwa Elizabeti yahajyanye umugisha. Natwe dusaba Imana kugira ngo nka Mariya dushyire abandi umugisha. Uyu munsi ni umunsi w'abitwa ba Petronila na ba Elizabeti, birumvikana. Nyagasani abasendereza umugisha, kandi uyu munsi aho turi bugere hose batekane, banezerwe, bishime. Nyagasani abigufashemo, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.